nkimara kumenyekana nibwo navuze ubundi wakwikoroga wakisiga agakorogo nkareba ukuntu mera nyine kumva nshaka kuba nka Zari kuko nubona abantu ukuntu basa nabaraga nshaka agakorogo njya kugura umukorogo naragiye mva nk'agashwiriri ndagenda mba umuzungu mu maso gusa none ndagenda rubona ubw'umukara hano ndagira ariko mba umuzungu handi nageze hano kujya ubona imitsi y'icyatsi cyangwa mbere gutyo sinzi igihe ikigeragezo cyaze cy'ubuzima mundarine gahungayire bakagira ngo turasa hanjye nkajya mwigana Paul nkaya nicara nkigana Aline Gahongayire nkumva ndiwe mama akajya bikunda uburyo nigana ngo ndi mama Samuel Paul kucyumva baza nkarira nimaze kwigaragaza ya mpano yanjye mfite namaze kwigaragaza noneho n'abantu batangiye kumamagara filime nyinshi barankontakta ngo no dukine nahise mbona contract mu 10 mu gihe kimwe uziko mu kwezi kwe naga mfite nka filime enye ngomba gukina z'abantu batandukanye nyine byarankoreye wa muntu sinanamwisha ndavuga ahubwo ibyo wankoreye birarenze ko even Loki nawe ayikoresha ndibaza ko abakina nawe aba ufite umukunzi arakunda bira binakora ni terme ni nkuko bavuga ngo ubuzima ni buto ngo Loki nihaye ibyo kuri nagikwe nge ndagifite nyine naradohotse nza posting ifoto yo kubukwe kubuka gusa oya na nyuma ubwo ni nyuma yo gukwenza posting papa w'abana n'akabeba gatwaye nongeye kubasuza cyane kandi mbifurije ibihe byiza mwese mukurikira ibiganiro bitandukanye byo kuri Rose TV show mbaye ikaze no mu kiganiro cyacu cyo kuri uyu munsi ndi kumwe n'umukobwa mwiza cyane yitwa Asia uraho neza ndabishimiye cyane Rose murakoze cyane karibu muri Sanga murakoze mwakira abashyitsi neza murakoze umeze neza yego urasa neza nibisanzwe kandi murakoze niko urusa uziko urusa neza buri munsi nibyo se nukuri nge sindakubona na rimwe udasa neza oyobura ni Imana ibarigi Imana gusiga igikundiro akagusiga ubwiza ku buryo uhora usa neza uhora urabagirana no kubona wose akabona wa munasa neza iyo ibyo byose nta kindi ni Imana nyine nukuri urasa neza buri munsi wari umeze neza wambaye neza wikwije nk'abandi bayisilamukazi bose murakoze cyane hari tubazo tw'amatsiko ndibuze kuza kugeraho ndibuze kuza kukubaza tujyanye ubwiza bwawe nyine uko ubwitaho ikintu ukuntu wabikora noneho ikintu gisekeje nuko nta kintu kirenze nshaka ku mubiri wanjye nisiga sebamete oya ntumbwire ntabwo bishoboka nukuri ubu ndi kwisiga n'isabune yayo nisiga fondote na tiro na rouge ko ntabwo nyikunda cyane babyita lipstick ntabwo nyikunda cyane nyine nyisiga ngiye nko mu kikapu kundi nkunda kwisiga rabero iyi po ni sebamede yego no uziko numva gari nk'akandi kantu ntazi uri buze kuza kutwibirwa kera nkimara kumenyekana nibwo navuze ubundi wakwikoroga wakisiga agakorogo nkareba ukuntu mera nyine kumva nshaka kuba nka Zari kuko nubona abantu ukuntu basa nabaraga nshaka agakorogo njya kugura umukorogo kandi ndi inzobe nziza santashe ibiki ako numva nshaka kuba umuzungu njye kugura umukorogo ndagenda hari umumama mu mujyi yambaye umukorogo nshaka ibintu yankoreye naragiye mva nk'agashwiriri ndagenda mba umuzungu mu maso gusa none ndagenda rubona ubw'umukara hano ndagira ariko mba umuzungu handi nageze hano kujya ubona imitsi y'icyatsi njya mu rugo mama mbonye ubwo ubaye ibiki urusuti ndabishya ngo nacyo nyine n'amazi ibaze n'ukuntu byaramenze nyine abashuti banjye banshutse nyine ngo umusitari ugomba gusa guhinduka nyine uko umuzungu ugomba gutanduka ubusitarisha ni indwara mbi ndagira niyangiza isura ndagira
sinabikubwira nabi nyine abaye umuzungu ndakanda ako biteye umujinya bimeze nk'akanyoni kahiye aho ukabona nta gusa mu maso ko horoha uhita umuzungu ariko ukajya ugira utuntu tw'umutuku ukabona ajya kuzuka ukabona umuntu abaye umutuku wagira ngo bagucanya amakara ariko kubw'amahirwe nza kubivamo gake gake nisiga vaseline njya ku mavuta y'amazi nkajya nisiga za so white nkabona nabwo biri kuntu kuza mu maso birangira nyine nishakiye amavuta kwa muri pharmacy nyine wow nta muntu ushaka kubikeka yuko ukuntu usa ushaka kuba wisiga Sebamed nyine umuntu atekereza yuko harimo akandi kantu hari ukuntu abagore n'abakobwa bavuga ngo nta mukobwa uvugisha ukuri ngo ku mavuta ngo yisiga abashaka kuzaba amazungu azisiga umukorogo niba ushaka gusa neza udashaka uruhu rubi mana ndakwinginze wa mukobwa we nimba ushaka gusa neza nyine uzisiga amavuta atarimo ibintu byangiza ariko ushaka no gucya cyane hari amavuta y'amafaransa nyine bajya babona abakobwa bisiga meza yego ayo ntacyo yagutwara ahubwo niryo gufata za korora tukavanga ibintu ye baba we wanapfa nakaga ako karakanyuzemo nari ndimo kubariza abantu nanjye ngira ngo bimenye menye niba nta kindi kintu Asiya ashaka kubakoresha n'agasabune kayo wow ariko wenda ukisiga we hari ibyo ukora ufata amascrub wakoga mu maso no kuvuga ubwiza bwawe wobwitaho cyane oya ntabwo njya mbyitaho ngibaze ko hari igihe nshobora kumara iminsi 2 ntisize iminsi 2 nkoga nkahita ngenda oya ego ariko hari igihe mbyuka nkoga sinisige nkatafata foundation nisiga mu maso nkahita ngenda nkamara nk'iminsi 2 ntarisiga nyine ntabwo mbyitaho wa mugani ukabije ibintu birapfa harimo abantu babigira intambara cyane kandi n'ubundi ugasanga hajemo n'ibindi bibazo nyine ni amahirwe sibyo kandi ikindi uvangavanze amaproduit menshi yangiza uruhu rwawe ahubwo jya ku kintu kimwe niba ari na rukotori igumeho cyane nisigira agashaka vaseline njya kuri mukorogosha ibaze ko nisiga yakiformasha muri forma igura nk'igihumbi n'amagana ngahe wenda icyo gihe nabanje nisiga vestina tumwe twijana cyera nuvaho njya kuri kifarma ngo nawe munyamugi nyivaho njya kuri mukorogo uri kukunyereka muri izo nzego ariko urumva wahise unarenga ibaze kuva ku giceri cy'ijana ugahita ugera ku bihumbi 60 nkajya muri uko ndagoragana natangiye gukora amafaranga y'amafaranga ubundi aje iyo utangiritse ubundi urakizwa agomba kuva aragusaza cyangwa se akaguki wa mugani ngo nitangiza zizansaza ya peer pressure ya Bosco iyo kitagukije kiragukiza ni ibintu nk'ibyo nyine ni ibintu nk'ibyo bidafashe umwanzuro ubusitari n'indwara mbi bitabashe kumanaginga fame yawe ngo managing ubusitari ufite ushobora no gusara ushobora gukora n'ibintu bitabaho hanyuma reka ngaruke kuri Asiya wa kera ukiri umwana ukiri mutoya mu buto bwawe watekerezaga kuzakina filme donc Asiya w'umwana muto yarameze Asiya w'umwana nashaka kuba umunyamakuru nashaka kuba umunyamakuru andi nahoraga nigana n'abantu nakundaga tele detente ndi umwana ya Eveline Murerwa nkajya nicara nkajya nigana ibintu akora ariko maze kugera muri nko mu wa 5 primaire cyangwa mbere gutyo sinzi igihe ikigeragezo cyaze cy'ubuzima Mundarine Gahongayire bakajya ngo turasa hanjye nkajya mwigana Paul nkaya nicara nkigana Aline Gahongayire nkumva ndiwe mama akajya bikunda uburyo nigana ngo ndi mama Samuel Paul kucyumva baza nkarira mama akavuga wow nyine nkajya mbigana Aline Gahongayire akavuga ko umuntu avuga kimwe murasa murankunda ibyo bintu ako siko mbona umugari mwenda gusa bajya babimbwira muraziranye mwari mwahura gutyo nyine duhura gutyo ariko ndanamukunda cyane ni umumama mwiza n'ibiganiro bye biranyubaka yego nuko kera Asiya mu buto bwe yashakaga kuba umunyamakuru aza kuza gukunda nabihinduye kubera Aline Gahongayire aya mitamiri navuga ngo mba gukina filime mu by'ukuri Aline niwe watumye uhindura ubuzima bwawe niwe watumye mbihindura wow
ikigeragezo cy'ubuzima kiri mu bintu byampinduriye kariyeri nkumva ko ntabwo nawe umunyamakuru ahubwo ngomba kugerageza kubera icyo gihe ntangira gukina amateatire mu bigo by'ishuri ahantu hose nagiye niga abantu baranzikira ku mateatire inkinamico nanazwi cyane bankunda namaze kurangiza segonderi nibwo nahise ntekereza ko nshobora kujya mu makasitingi njyamo baranyangira bamwe ntibamfate abandi bakambeshya ngo zampamagara ukarendera mpaka yego ariko nanjye njya mbikora abantu nanjye nyine ndi kubyumva niba bafite abantu ntabwo wafata abantu bose ngo ushe muri filime igihugu cyose kivuga ngo hano wanyishe nanjye araho najyaga mpamagara ndibuka nahize guhamagara Samusuri hano mwiriwe bazashyize muri filime nyiga segonderi ngo abakinnyi bararangisha ndababara uvuga se Samusuri kwera cyamwe mu ki numva ndababaye ariko ubu turahorangamura wese koko ni wowe ntabwo shana Imana idakura umuntu n'ukuri ibaze ubu ngo kera icyo gihe birumvikana ko ushobora kuba warabarakariraga ariko uyu munsi iyo urebye nyine nawe uko bikubaho ituvuga uti baba none nanjye rigiye ku munsi mpamagarwa n'ahantu nka 30 bose ashaka ko mbashyira muri filime ese izo filime wazikuraho ubundi ntabwo wazibona nanjye icyo gihe iyo mba ndi muri icyo gihe narababaraga yego ariko ubu ndabyumva waje kuza kugerera igihe cyo gufatisha rusasa gihe ki ubwo nakomeje gusogoringa mu casting mu biki hakaba aranyinisha ndumufigira akumwa nkaryoherwa nyuma naje gufata umwanzuro ndangije segonderi mbwira ababyeyi nyine ndabica ndashaka ko umuntu ari nk'umukora filime yanjye nicyo kintu cya mbere nshaka gukora niyo business nshaka gukora nzakomeza kwiga kaminuza maze gukora filime papa arabyanga byose n'ibiki byinjirije ndebye nguye banze byo kwiga bumva nari umukobwa mukuru mu rugo umubyeyi bashaka gutegerejemo ibintu byinshi urumva ubu uzaba urugero rwiza kuri barumuna bawe bafite menshi bagufatiraho urugero none agiye kujya kubikirana muri sinema papa akambwira umva mbabara ujye muri kaminuza nuyirangiza nzakugura imodoka kugira nshuke nige nyine ibyo bya filime mbivemo ariko mama we akaba ari umuntu wumva nyine ibitekerezo byawe mama fo yari afite boutique yari afite alimentation afatamo amafaranga 700 arabima akagaburira abakinnyi abihereza umugabo umutipe witwa Fanuel niwe nkore filime ya mbere ubwo nari ndambe kumufigira muri filime ankora filime nayishemo 700 shootingira mu rugo shootingisha abafamiliye nkoresha mu modoka mu rugo nyine ruva ibintu byose byari bya family mama ari gutekera abakinnyi urumva akaba umwana wanjye cyari yerekanye mukorera ko n'umuntu namusaba gurusha ngo ngiye muri casting bikamugora kuntu nta hasambiri bwije tubikabuga nkataha ikabuga urumva amajoro ku mubyera bwo n'umwana ashobora no kuramo ibindi ashobora no guhana bamushuka kamukore ibyo ashaka ntawamenya nuko nguko nyine maze gusura filime yanjye urumva niyo ntago nari yitwa Ejo Heza niyo nicyo kintu cyahatari nkoze kwisi nabwo ko mana yanjye ahubwo nategaga moto nkajyangira ngwisha ntaraba superstar nkajye ninya no kujya kuri moto ntasoro filime yanjye ibaze ko nayijyanye ku isoko narayikinya ko ntazo bayigurisha irangiye njya kureba barambwira ngo arano bagurisha za filime mu mujyi kwa Rubangura icyo gihe bagushaga amasede mbona umukiriya witwa Claude arambwira ngo azanyishura miliyoni ndavuga ntuvuga ari na menshi mu 100,000 arambwira ngo nzaguha byahereye aho ariko ni izina ry'Imana sinezi nanamwirukaho ngo mwishushe uko icyo nari nkeneye nari maze kukibona nari maze kubona iyo film nari maze kwigaragaza ya mpano yanjye mfite namaze kwigaragaza noneho n'abantu batangiye kumamagara filime nyinshi barankontakta ngo dukine nahise mbona contract mu 10 mu gihe kimwe uziko mu kwezi kwe naga afite nka filime enye ngomba gukina z'abantu batandukanye nyine byarankoreye wa muntu sinanamwisha ndavuga ahubwo ibyankoreye birarenze maze kubona bikunze nsubira mu ishuri ndiga ndangiza kaminuza ako kuyirangiza nabwo byari ibibazo nyine urumva kuba wiga ufite shooting ibiki n'ibiki nagezeho ncika intege nkumva nanarivamo ariko mu rugo mba mfite igitsuri nyine cyo kwiga urumva nk'umubyeyi umugabo wabaze kuzaba n'ikirara irangire nyine ku bw'amahirwe ni ku bw'amahirwe ntabwo ari ku bwanjye
hamwe n'Imana amashuri ndarangiza kaminuza nshimira n'Imana ko yaramfashije kuko numvaga bitanakunda nuko nyine urugendo rwanjye rwa sinema ubu ngubu nkandi umu producer nkaba nkora izanjye nkaba nyina n'iz'abandi ariko ubu sinkikunda gukina iz'abandi ubu nsigaye mfite uruganda rwanjye biraryoshye kumva ahantu watangiriye hanyuma uyu munsi ukaba ufite ahantu ugeze uri umuproducer wa filime zawe ukaziyandikira hanyuma ukashaka abakinnyi ukagira gute ntako bisa biraryoshye birashimishije cyane cyane kumva ko iyo ngewe bisibaye ari umukobwa cyangwa umugore bita numva nyine hari urundi rukundo binyongereye biraryoshye cyane hanyuma se hari ikintu wakomoje uravuga ngo umubyeyi cyane cyane papa wawe yatekerezaga yuko iyo umuntu agiye muri filime bishobora kuba yabagiye kuba ikirara koko mu by'ukuri wowe ukurikije ukuntu bibamo uri muri sinema uyimazemo igihe kinini ubona bidashobora kwangiza umuntu cyane cyane wenda umwana w'umukobwa rero abantu bagira papasi zitandukanye umuntu ajya mu kintu bitewe n'intumbero afite hari abakijyamo kujya baba sitari bitewe n'impamvu nzaba umusitari nzabona abagabo nzaba umusitari nzakora iki n'iki hari n'ujyamo kubera iyo mpano ashaka imurya nyine akeneye kuyigaragaza hanze atitaye no ku mafaranga ubundi baza ko icyo gihe bwa mbere bamemba amafaranga bamembye 100,000 muri filime ndavuga se bayamembeye iki numvaga nanabishura biransetse Apolline ni umumama ndibuka ko niwe muntu wa mbere wamembye amafaranga menshi nyitangira filime arayamemba nagiye no gukina ni Burundi banantegeye banagira iki amemba 100,000 nyirumva mvuye kuri ya strogo yanjye ngeze kwa Pauline ndavuga use ku cyamembye kuko yananjyanye nanatembereye navuye mu ishuri nibwo nagize secondaire ntaragira sinari narenga nahese utarenga n'intara zimwe na zimwe nari naragira ntabwo nari narenga Kigali nari nzi muri Kigali nabwo hake Nyamirambo ntabwo nari imanzi aramemba ndogase uyu mafaranga nayanjye cyangwa ndavuga ntabwo bibaho niyo mpamvu nkubwira ngo ikintu cya mbere kibaho koko hari n'abashukwa hari n'abajya muri ubwo burara kuko ntabwo abantu bose bameze kimwe ntabwo abantu bose dufite imitima imeze kimwe hari ufite umutima runaka burya ngo abakobwa bose ntabwo ari abakobwa sinzi ukuntu baca umugani ariko burya ntabwo umuntu ashobora gutukisha ngo wambwa umukobwa umwe atukisha ntabwo uyu umugani ntabwo njye mwemera ntabwo umukobwa umwe azaba afite imico ye runaka afite impano kuko muri sinema se suzi ko turi abantu benshi batandukanye ariko urebye umuco mfite utandukanye n'uwundi buri wese afite imico ye rero ntabwo ngenza abantu umusazi d'indaya ndyamana n'abagabo kujya bamumereze ako kazi ngo ufate undi mwana mwiza witonda ngo uvuge ngo sibyo ndi bya sinema no wese ajya mu kintu afite purpose afite intumbero ashaka kugeraho rero kandi barabeshya burya ahantu hose bibaye si sinema n'akazi gasanzwe n'ubuzima busanzwe buri hantu hariho hose umuntu ashobora guhurirayo n'ibintu nk'ibyo ngibyo ikintu cy'inema wenda rifite ibindi cyangwa wenda umuziki cyangwa ibintu wenda bya entertainment birakwexpose hanze nyine ukamenyekana rero iyo umaze kumenyekana ikintu cya mbere kibaho discipline ukamenya uburyo ugomba kwitwara muri icyo kintu kuko nicyo kintu avuga ngo ubusitari ni indwara ni ukuri abantu babibona ngo abantu bavuga ngo ase yarakize ase nawe nanjye wagira nkawe mwo kabyara ngo mwumvishe imvune tuba dufite hakuzi kuri expose nyine ahantu hose bakuzi buri mungu wese wenda yifuza kugutereta kwandikira gutere kandi ndufite na boyfriend cyangwa nta n'ugira ako se wahitamo kubura n'amahitamo ugasanga abantu nk'igihumbi baragufata nk'indaya nturicyo undi akagufata nyine ugasanga ufite ubuzima ntiwakwigira kwihahira mu tubotike baragushungera uragabanyisha ngo wese ngo nawe ngaragabanyisha
nyago kwafata moto yego kumana burya se fata moto twirirwa tukureba wajya ahantu ngo uduha amafaranga twirirwa tugufana ngo turagumo twakoze ngo subscribe ngo biki ugatekereza ubwo n'ubuhe buzima nyine ntabwo tubaho twisanzuye ubaho niyo mpamvu ntakunda kujya hanze ngo abantu ntabwo njya nkunda guhura n'abantu kenshi nkunda kuba mu rugo cyangwa mu kazi mu rugo urugo n'ubuzima se cyane nikunda kwitemberera nkajya ahantu nkazerera ariko usura genda hego kumana batagufotora bibazo urasigaye nyine hari igihe ugera mu buzima ukuvana bivamo none ngerageze kubaho ngo kuki nundi kubuzwa kwikorera ibyo nshaka ndajya mu isoko abantu bose akanyuzuraho simbe nyashye nkitahira nafata moto bikabikugwa nta mafaranga nafite yo kugura ku kamodoka nkabona abantu bose yego korozina izina nk'igihumbi najya muri za kwasiteri ngiye nko mu ntara ikiganiro kikaba njyewe shabikanjemo bigeze kugera igihe birakujena cyane byatari nifuza kuzamenyekana kubyara naramenyekanye nanone birakubangamira ibiki koko mana yamfashije najya ahantu wakora akantu gato ngo kanaka ujye ubona batubeshera inkuru ngo Asiya aratwite ngo niba batakigaragara muri interview Asiya ubwo ngubwo nimba yagaragaye yakuyemo inda Asiya afite umugabo ejo buranditse ngo umugabo yanyambitse impeta ejo nyine mugani ese nkazira nkuru umugani ziba zivaye hasi mborobesha iyo umaze kumenyekana arifata akavuga ngo ndabona naburaye kankuri inkuru yego agatashira ifoto yanyu kwazi kana benshi bankurikira agahimba inkuru yandishwa gutrending kumva ngo Asiya aratwite ngo tubona banakoze ifoto ntwite ninda ubwo abantu se taza bibiru ngo Asiya yabyaye so wabonye interview ngo nabyaye naroncinze company yanjye Asiya Safari ngo Asiya yabyaye we umunyamakuru ashaka kwandika ngo nabyaye ibindi bikorwa we arabikora ngo yabyaye abantu nimba batanareba niba ntabwo urumva bahita banavuga nibajya bajya kureba ikiganiro ntabwo ajya muri comment ngo niyo nkwe nasubireyo nama wase kuki yabyari iwabo nta mugabo agira ni n'abagore twaragowe abasitari baragowe ni ibibazo ntabwo ari ibintu byoroshye nuko mana yanjye nibaza ko abantu baba badukurikiye nk'ubu ngubu barimo barabyumva baba babyumva yuko ubwo buzima nyine bakagombye kugenda bashyiramo imiyaga rimwe na rimwe ntibahimbira abantu inkuru zimwe na zimwe zitari ngombwa umuntu akifata kaje uriya muntu yaramemukiye akiriza abantu bose akabara kwanze ejo hakaza undi yanafashije bakaba arishimye barasaza ariko ejo koko ubuze uwarize ni umuntu wigeze kurira ariko uvuga ngo naramuhemukiye kandi uwo muntu yaramufashije ngenda ndamuzana mushyira muri sinema abantu bose baramubonye nta n'uwari bamushizemo nahageze hashize umwanya ngo nuko namukuye muri projet abarerize abanyarwanda abantu bose bamundaga bose ahubwo batakwanga ukajya ngo nta n'uwagize gukunda ariko ndibaza ko umuntu n'undi watagukunda oya abanyarwanda sinzi ukuntu ameze niwe nyiramujyo bigiye ukwanze barakwanga ugukunze bakagaruka nimba arusha kuvuga nabi baragendana ntagira uza kuvuga neza sinzi uko bameze bagiye bigiye nyine sinzi uko nabivuga ariko no kuzajya umuntu nyine ariko nyine niyo mpamvu iyo maze kuba muri ubwo buzima ubu ngubu njyewe mba naramaze kwiga ikintu cyo kwakira buri kintu cyose nimba umvuga neza turajyana umvuga nabi tujyane ntabwo nzabaho ni gute se ubundi nkundwa na buri wese ntabwo bishoboka ntabwo bibaho nta nubwo n'ibyo waba ukora haba hari n'ikibazo ntabwo nshobora kubaho nkundwa na buri wese n'Imana ntabwo bose bayikunda cyane na perezida ntibamukunda none se nazo bajya mu bapfumu bakunda Imana abarabuzi n'abapfumu bemera Imana ntabwo bose niba Imana idakundwa cyane ariyo turemye ikadushira ku isi ni gute se ngiye nzakundwa na buri wese never ngomba kubaho nkaba nzi neza ko hari abankunda hari abanyanga kandi nzabana nabyo nimba ndi expose ndi hanze nzakira ibyo bintu byose nzishimirwa nzagawa ako wowe haranira kugira ibyiza ubundi bindi n'akazi kabyo ibindi bizaza none se ase hari ikintu wavuzemo kijyanye ngo no gutereta no guteretwa buri muntu wese yifuza gutereta ubundi ufite umukunzi yego ndamufite nyine ariko urumva niba umufite ari kubona abantu bagutereta kandi umufite n'isi nibwo mbivuga sinjya mpisha ko mfite umukunzi umukabona umuntu araturumbutse araje ngo turabizi ububeshye neze
umuntu agashaka kukumenyera inkuru oya ngo urabeshya ngo nushaka unkundi akagutereta akavuga ngo turabizi ko tubeshya ngo abasitari murabeshya mufite abasitari ngo mufite abagabo kugira ngo tutabatereta niko bajya bakubwira ubwo usanga umuntu hari umunsi ntabwo ko mfite umukunzi sinjya mpisha ko mfite umukunzi ariko ngo kutamutwereka ngo kutamupostinga nose gupostinga bisobanuye ko ukunda umuntu nta nubwo namupostinga nzapostinga ifoto yo ku bukwe gusa oya na nyuma ubwo ni nyuma y'ubukwe nzapostinga papa w'abana n'akabiba gatwaye ndetse yasi Imana ishimwe ko ufite umukunzi burano ibibazo bigiye kunyorohera nifuzaga kukubaza by'amatsiko nari mfite uteganya gukora ubukwe ako biteganyije vuba ni vuba nibwo numvishe nabo mu mama nkanakora ubukwe habaye iki niki cyabye simbizi nsigaye numva nshaka kuba mama nkabyara bebe kuno bazaba ari beza none bazambara ese ntabwo muzi oya niyo baba bafite papa wabo ntazi kwaza bagomba kuba beza kandi agomba kuba ari utuyobe basa nka mama wabo na sekuru na papa wanjye ni bogari na mama wanjye ni icyuki nyirago urashaka kuganza oya nawe n'umugabo wanjye ubwo nyine nawe ni mwiza na papa ni mwiza nawe ariko numva basa nk'iwacu bamwe abandi bagasa no ku mugabo oya n'abandi bagasa n'umugabo no ku mugabo iyo wumvise iriya terme ngo nta gikwe uyumva gute ngenda gifite ambabarire ngenda narigumuye rwose naradohotse nzagikora nzagikora nanjye ngo nshobora kutagikora nzagikora nanjye ko ibintu bitabaho nkurikiye bari abantu bavuga ko ntagikwe ruko ibintu yihaye byo kuri ntagikwe ngenda gifite njye naradohotse ngo nta kudohoka kugira ngo kiragikwe ntitugikore ngenda naradohotse uba wumva se iyo yumvise ukurikije nk'aba nanjye ari njye nyivuga ngo wumva ntagikwe n'ubundi nta myaka ijana ni terime ariko mu by'ukuri ntabwo nakumva ko even Loki nawe ayikoresha ndibaza ko abakina nawe aba ufite umukunzi arakunda biriya binakora ni terime ni nk'uko bavuga ngo ubuzima ni buto ngo twirire isi urumva wowe niko bifata njye niko mbifata ni nk'uko ni terime nyine donc nta muntu wakagombye kubyumva ngo yumve ko ari byo ari ntabwo utekereza ko bishobora kugushuka nk'abakobwa cyangwa abasore batoya ntabwo bishuka n'ubundi udafite umukunzi cyangwa udafite uwo muhungu mukundana cyangwa waritwaye nabi cyangwa ufite ubundi buzima ubamo ahubwo iri kubafasha iraba amahoroniza mu muziki yawe kuva ko nta gikwe bose ntabwo ko babihuriyeho ariko uramutse ugira urukundo icyo kintu ntabwo wagitekereza kuko ukundana n'umuntu kujya mu bantu umuryango mwagura umuryango rero ntabwo wakundana n'umuntu ngo nta gikwe gute se n'ubundi abantu babivugana aparama ntabwo bafite nta n'urukundo bagira aba bagize deception babaye iki bashaka gufata umuntu wifitiye urukundo ngo nta gikwe gute se ibaza umuhungu umukunda akavuga ngo nta gikwe akundi ubwo mugumana muti nahita mwanga icyo gihe nanjye numva nahita mbivamo ntabwo nibaza ko kera nanjye nuvuga nta gikwe hari imyumvire nabo ngo ubusitari ni indwara ubu umusitari ukajya ubona abasitari benshi nta n'umwe urongorwa ukabona benshi baribyarira nta bagabo bagira ukumva nawe n'ubwo buzima ukeneye kubamo ariko ntutekereze ko uzabyara abana bakeneye urukundo rwa se bakeneye kubona famiye nawe ukeneye umuntu kuba hafi akakwitaho gito twarasitiragorinze ugomba kugira umuntu kuba hafi akaguha keya akakubwira utugambo turyoshye akaguha nyine ko agukunda akakubwira oya nawe akagufasha nose guhetse ujya muri struggle zo kuvuga ngo ntagikwe ariko ngo nzabyara byose ni ibiki kandi ugiye kubyara umwana uzifasha wowe nose papa wazajya umwana nawe kubaza papa zamwa ngo na nesime cyangwa ngo papa bahe ibyo ni ibiki ni uguhemukira umwana wabyaye nimba nta gikwe ntuzanabyara kandi abantu gize utirime ngo nta gikwe baba barabyaye barifata bagashuka abantu bakagumura wowe ukaza nturabyara ntaki ngo nta gikwe abantu barakibuze
baraduhagarikiye igikwe none nawe ngo nagika ahubwo azagikuraho burundu. ariko se ko ndiyo wagira ngo hari igikwe kiri hafi. Oya ntabwo kiri hafi ariko kinabaye hafi nakwishima gusa nimba ngishaka yewe ndabyishimiye nimba ngishaka sheri nimba nshaka igikwe why not na nejo kibaye nakwishima. Yego none umunsi kibaye nakwishima ayo mahirwe sinayakura. Namahina n'umugisha sheri uzi kugira ngo ukundane n'umuntu mugireho mubana n'umugisha. Ikindi kugira umugabo mwiza umuhabwa n'Imana uratekereza gufata decision kuva iwanyu ukajya mu wundi muryango ugatangira ubundi buzima ni ikintu gikomeye cyane umuntu agomba kwitondera. Ntuzahubuke ngo hari pressure ni gute abantu bagira pressure ngo kanaka iki ngo ubukwe ngo urakuze ngo kanaka ngo twanganaga yakoze ubukwe. Abantu ingo ntango tumera cyabano nta no gubaka kimwe. Urugo rwawe ntango rumeze nk'urwanjye nzagira uko wubatse urugo rwawe siko kanaka zarwubaka. Ibyo ugenderaho siko kanaka bigenderaho. Wewe ukuvuga ngo ngo warabenze abasore warabenze akuze gufata decision ukava mu rugo aho bagukava iwanyu uvuga ngo ngiye gushaka ubundi buzima. Ni ikintu cyo kwitondera adapfa guhubuka ngo biraje mbigiyemo. Niyo mpamvu rero icyo gihe kigeze ugatekereza kuri cya kintu ugafata umwanzuro uvuga ngo yes ndemeye ndugiyemo. Ingaruka zose ibyiza byose icyo uzahorana nacyo ugomba kukirengera. Niyo mpamvu igikwe ni ikintu gikaze cyane nubwo banko nta igikwe kirakaze. Abantu bakaza banabikinisha n'abantu babana n'abagabo rwose abantu bubatse rwose mwubahwe pe ko ni ikintu gikomeye. Uzi ko ngenda bitinye ndavuga ngo nishaka igikwe kumva mfite n'ubwo nzabigenza mbona baba tuzasohoka dukore party no asi none se kagoza iyo utekereje ubukwe cyangwa utekereje kuzaba umugore mu rugo niki kintu kigutera ubwoba? Njyewe mba numva nishimiye ko nyine nzagira umbana n'umuntu nkunda tukabyara utubebe ariko ntatekereza umuntu tuzabana imyaka yanjye yose. Ese biti kandi mufite ibice itandukanye cyane. Umuhungu yaguteretera hari n'ibyo guhisha anakwihishamo kugira ngo agutsindire wene nanjye mwihishamo. Ese uwo muntu ugiye kubana kwa mbere kugira imyaka ijana nazi ese nzabana nawe nyine hari igihe binanira ubwonko bwawe koko mwana n'ibiki. Iyo ubona divorce ziri hanze no bintera ubwoba bintera ubwoba kuko njyewe ndakunda cyane iyo nkunze umuntu umukunda n'umutima wanjye wose. None bibaza ntekereje ngo nadivarushije mana we nicyo kintu cyamvuna cyane. Ntabwo ari wowe wese bivuyeho nyine nanjye byawe sindi umuntu se niyo mpamvu nkubwira ngo ni ikintu gikomeye decision ikomeye cyane kwifata. Nanjye bishobora kumbona ntago ndi perfect. Bishobora kuba ngiye umuhemukiye bishobora kuba ngiye witwaye nabi ngo bashobora kwitwara nabi. Ni ibintu biriho nyine nawe wabihungira ariko njye Imana si imbore ntibizanaruke. Oya Imana izanabikurinde ntibizajye no biturukaho nta muntu uzanakwifuriza yuko agomba kujya divorce iteye umujinya. Niba ufashe umwanya kuvuga ngo nemeye igikwe nyine ubwo umenye ko ugiye kuba muri ubwo buzima mpaka upfuye. Niba utekereza ngo ningeraho ngo bikanga ngo nzava byihorere kuki utiza kubishaka kwanga se bivemo nyine ugume gutyo wibereho gutyo. Igihe uzumva ufashe cyake mbivuga ngo kamambamba aronke yangiye mu rugo ikizaba nzahangana nacyo akaba ari kugenda. None se uri umukobwa mwiza ndetse cyane. Njyewe ndi umukobwa ndabibona uribaza noneho ndibaza abagabo bo noneho babibona nibaze ko batagira ingano. Ubundi uko kubaka ntabwo bigoye wa mugani bigoye gute kubera abantu benshi bakubwira Asiya ndagukunda. Oya nyine nibyo nakubwiye ngo ni ya decision ufata uzi gufata mu bantu nk'igihumbi kwa approaching n'ibiki ukaba ngo mpisemo uyu no guhitamo ubwabyo nyine nicyo kibazo kugira ngo uvuge ngo mpisemo n'umuntu ni ikintu kiba gikomeye ntabwo cyoroshye. ushobora no kuba wibeshye ukaba wahisemo umuntu utari ngombwa utagakwiye guhitwamo ariko
nyine dushobora kujya mu mahitamo mabi cy'amezi uravuga ngo kamamba niba bitagize zawe kamitemo hano ntabwo waguma ubaho gutyo uramutse ugomeza ujagaraye ngo nzaba mpitamo ngo ndi kubona haje kandi kamubwiza ukuri iyo ufite umukunzi nyine ukunda biriseriye ushobora n'ibibazo ubona none haje undi urenze ukabona nawe afite imico myiza ukabona none afite bya bintu byuje ko ukavuga se ndanga wundi nari mfite kandi ntibibaho nukomeza ujagaraye nudafata icyemezo ngo uhitemo umuntu umwe uzamara imyaka igihumbi kimeze gutyo kuko havuka abana bashyashya buri munsi harabyarwa abantu bashya ntabwo bibaho uzasara wazirukanka no ku gasozi nuvaho udafashe ubundi ufashe icyemezo wirengagiza ko hari undi niyo yasa na marayika ntawe uruta umuntu ukunda urumva ukunda ni byose ukimbanjira none bya bintu byose uzi umuntu agira criteria nyine agenderaho gukunda umuntu akavuga ngo ngengire ibinkundira umuntu noneho ntabwo wabona ubyujije no kwijana ahubwo uravuga ngo uyu niba atanafite nzamufasha tubyuzuze noneho niba bitanuzuye nzabyihanganira ako nutigeza ngo nyine iyo uzaba umeze gutya ntabwo wamwiremera se nuko nari imeze najyaga mbwira inshuti zanjye ngo ndashaka umuhungu umeze gutya na gutya akambwira ngo ntabaho uwo ni igishushanyo ntabwo ntibibaho umuhungu w'umwana mwiza umuhungu mwiza ufite amaso meza muremure useka neza ufite ibifaranga byinshi abaho se utavuga nabi ugira akajwi keza nyine ni wa muntu ni marayika ntabwo aba ku isi none nshitangira za Grace ajyaga ambwira ngo ngiye nkunda igishushanyo ngo icyo kintu ntikibaho ngo ukunda igishushanyo ngo ni igishushanyo uzamwiremere ibyo bintu nibaze ko buri muntu wese bimubaho uba ufite abantu waremye mu mutwe ngo none witwa Delphine yajyaga nicara nkamubwira umuhungu nkunda akambwira se uwo muhungu abaho none ukabona ejo nakunze umuhungu arabura nk'ibintu nka bitatu muri ibyo bintu byose wamubwiye ariko nkabanga ibi ntabyo afite nkasanga ni mwiza ariko nta mafaranga ntabwo yandamuretse ibintu byose bikaba birapfuye afite amafaranga ariko ntabwo ari mwiza urukundo nk'abandi uvuyemo gutyo ntibibaho nyine gusa uwo muntu abaho wazamurema se ntabwo bibaho none se waje kuza gufata icyemezo nyine nta na kimwe navuze ngo mbisemo ntitaye ku icyo ari cyo cyose kubera urukundo nyine mukunzi n'umuntu n'urukundo anyeretse hari umuntu ugusha mu rukundo umuntu akagukunda kumva biri kukurenga kuvuga ngo ntitaye ku kintu icyo ari cyo cyose nagenderagaho ndagukunze ubundi wowe ngo ari we wanyawe aba ari uwohesha no kuba atari nshobora no kuba ndi kwibeshya ariko ntacyo bintwaye nari nimba ndi no kwibeshya ukomeze wibeshye hari igihe umuntu avuga ngo nishaka ndi kurota muri izo nzozi ntabwo nshaka gukanguka nimba ndi no kurota Imana indinde gukanguka none Asiya ahantu ari Imana mfashe uhagume kuko nta nubwo navamo ntabwo mbishaka sinshaka kuvayo ntunkangura ahubwo uziko mbona wagira ngo ndi gushaka gushyiraho utuzi urukunkangura ntabwo mbishaka no kugira ikintu kimwe nshobora gukora gishobora gutuma hari ikintu kindi cyahinduka ndakwishimiye Asi ndakwishimiye nibaza yuko tuzakora ikindi kiganiro tuzakora ikindi kiganiro dusanze kuri seti turi gushutinga umbabarire unasaze ndashaka gukomeza akazi sheri tuzakore pati tuzazo nka turundi kwa pati 2 tubiri okay kamwe tubiri Asi ni iki kintu ubwo ngiye kuko pasipazo biri twamatsiko abantu bagukunda bashaka kubibaza nyine kukumenyaho Asi iyo ari mu rugo ni iki kintu nyine aho umwanya cyane umwanya akazi ntabwo nsinzi ukuntu umeze niba ndi umugabo niba ndi sinjye menya ko ndi n'umukobwa meze nk'abagabo baba bashakisha amafaranga buri kanya umwanya wanjye munini ni kuri telefone mba ndi mu madiri mu bintu by'ibiki gukontorora ibintu byose urumva ko ufite ibintu uri gushakisha gutera imbere ugomba no gukora cyane umwanya munini nshobora kuba ndi mu cyumba cyanjye ariko mfite imashini imbere yanjye na telefone yego uri gukora uri mu kazi
uziko njyewe abantu wenda nk'abakozi banjye bashobora kumbara nka saa 8 z'amanywa ntarasohoka mu nzu ntarasohoka mu cyumba kandi nafunze icyumba cyanjye kuba byose mbikora mu cyumba bakaba mfitemo na office mu cyumba cyanjye bukatarambona ariko njye nabyutse saa 10 z'ijoro ndi mu kazi n'ibiki ku matelefone akazi kenshi nakora kuri telefone nicyo kintu mu mwanya simbona wow taryoshye twagiye ni iki kintu kigutera ubwoba mu buzima iyo utekereje urugo ngira ubwoba ko nshobora gutandukana n'umugabo wanjye iyo ntekereje ko bishobora kuzabaho ndababara bintera ubwoba numva ntabitrying gucuranga ikintu ukakivamo ariko biramutse bitabaho mana yanjye nakwishima hatabaho gutandukana n'umuntu yego nicyo kintu kigutera ubwoba none se utekereza iki nongeyeho ikihe gatatu cyonyine urukundo n'amafaranga donc kuba umusore afite amafaranga cyangwa se reka mbijyane kuri wowe uri umukobwa ufite amafaranga menshi ntabwo utekereze ko ushobora kuzatuma wenda mu kubaka urugo umugabo ashaka kumva yuko wenda musumbye cyangwa se uri buze kuza kumva nayo ngira nta mafaranga menshi mfite ku buryo nasumba umugabo wanjye kandi nkunda umuhungu ukora ntabwo nkunda umuhungu udakora udafite udufaranga nyine udafite ya mafaranga yadufasha mu rugo nta kintu wankundana nawe si nyine kujya gukora ngo nsize umugabo ari guserenga mu cyumba ntibibaho no kugira ukundi umuntu ureba ko afite n'ahazaza sibyo hazagutunga muzabyara muzakenera hazaza h'abana banyu uwo muhungu se udashaka gukora wirirwa uryamye ibyo ni biki niba uri mwiza si mwiza nta bwenge ntacyo bumaze icya mbere ni mu mutwe ubwiza buza nyuma iyo face yawe sinziza nyuma ubanza ugere mu mutwe ukunde gukora ibyo ni byo bintu bya mbere ubundi mu rukundo rero niyo mpamvu amafaranga ndamutse numva ngo ndushe umugabo niyo nawe namurusha n'urugero ariko byibuze abazi no gukora nawe akagira andi umugabo ufatira mugatera imbere ariko usibye ko ntanakunda umugabo ndusha amafaranga ntabwo numva byanryohera dushobora kunganya ashobora kundusha ariko umurusha nanjye najya amusuzugura da najya amubwira bibaho abantu turi abantu cyane yego abantu rero nuko duteye umuntu ashobora kukubaza wagiye watashye bwije biki n'ibiki ugatekereza ko ariwe ufite amafaranga ukamubwira se ubundi unegeka nkande sinjye uguhahira nuko bimeze mu buzima bw'umuntu ntabwo mvuze ko ndi perfect najya mwubaha ngo ibiki nshobora guhinduka yego reka tuzakore pateto urakoze cyane hanyuma se hari filime yindi iri inyuma ya Gatarina mfite filime babanza barebe kuri YouTube channel Asia Films Gatarina season 6 ndayisohora ejo mu gitondo kuwa 3 ejo ari bwizajya uzayi spinning yo bayibona yego boringo nayo cyaturo cyari kuyikora ni nshyashya nabwo nzayipostinga kwa nzayiprodinga kwa 5 n'izindi filime nshyashya bagomeza bakurikire mfite long distance nayo barayibona vuba muri ino minsi ni nshyashya ntabwo turayisona irangije gukorwa ariko tucyateganya umunsi wo kuyironshinga kuraje pe ndakwishimiye patituta wakoze cyane kubana natwe asante mwakoze cyane namwe kubana natwe nizere ko Asia ibibazo mwari mufiteho by'amatsiko bimwe muri byo nabibabarije ibindi tuzabikora muri patituta mwakoze cyane bye